None se musore, uwo mupasiteri watugiriye neza ni uwa hehe? Ya, ni umupasiteri wanjye biriya ruguru, yitwa Siriro nyine, niwe ujya umfasha mu bintu byo gusenga nyine. Yaramfashije tujyana gusenga mu misozi ya kure, niwe nahamagaye nyine. Nanibagiwe, ese twaganiriye twibagirwa no kubaha agacyayi? Oya, nta. Oya, nta kibazo rwose, nta kibazo. Tugiye dushishikaze cyane, ngira ngo urabona ko umuvandimwe tumukeneye, kandi ubu namwe mwise muba abavandimwe rwose. Nta kibazo rwose, natwe turabyishimiye. Ako chéri, reka nkubwire dose, ubona Munyana umuntu wamugize gutya, intandaro y'ibi byose izashyira imenyekane, izashyira imenyekane. Hari umuntu, hari umukobwa ngo w'inshuti ye wigeze kunsura mu rugo, yasize ambwiye amagambo, ariko nsigara nyibazaho ikintu gikomeye yambwiye. Narambwiye, naramubwiye ngo Munyana naramubuze. Agiye kumwe arambwira ngo Munyana ngo ashobora kuba yarazize ubucucu bwe bwo kutumvira inama za muganga. Bivuge ngo uwo mukobwa hari ikintu abiziho, kandi nyuma y'ibi byose intandaro ya byose izagaragara. Yesu we! Si ibyo magambo yarayambwiye, nsigara nyibazaho. Ahubwo nanjye Ntabwo ndumva ibyo bintu nyine. ndasobanukirwa, ariko bizashyira bimenyekana. Mana we! Ahubwo umuntu ashobora kuba afite Ariko amakuru ahagije. Ashobora Wese kuba aramuzi ayafite, byibura. Aramuzi, ni inshuti yiwe, ni inshuti ye, arayafite. Nzashyira mbimenye neza. Ahubwo mumbwire, mukurikije uko mwamufashe ameze nk'uku nguku, akaba ameze gutya, mubona yarakize ku buryo twamushyira mu rugo cyangwa twamujyana kwa Allo? muganga? Nta kibazo rwose, yarakize. Nari kureba umuvandimwe Ni mwana. ukumushyira mu rugo kubera Uretse ko gato, ndakuvugisha mu kanya. Kubera ko twamuzanye ubona nyine afite amahane menshi, amenagura ibintu byose, nyine ari umusazi pire nyine, ubona ko ari we n'ubundi. Bigenda bigabanuka. Mushiki wanjye Diane nawe akamuzanira amazi, rimwe na rimwe kamumenaho, rimwe na rimwe kayanywa, ariko ngo hashize icyumweru hafi 2 ari kuyanywa, tuganiza nimugoroba, nta kibazo rwose, akatuganiriza rwose, bigaragara ko yakize, nta kibazo, mwamushyira mu rugo. Okay, none se Yewe, nkurikije ukuntu yaje rwose, ntabwo yari akwiye kuba yicaye ahangaha iminota 2 ataradusarana gutya ngo ibintu byose abimenagure. Isi, mwihangane. Yesu we, gusa ndishimye pe. Imana ibahe umugisha. Nta Base kibazo. mwadufasha se tukamugeza mu rugo, niba byakunda, niba hari akantu? Ariko numvaga None se uretse chéri. muragenda mama ataraza? Uretse chéri. Muramujyana Urumva mu mazi. twaje dufite ubwuzu bw'umuvandimwe wacu, kandi rwose twari tumukeneye pe, ko nta nubwo buriya nari kuryama, nubwo nari kuryama kubera umunaniro w'akazi, ariko ni ikibazo. Njyewe nitwa Karima. Uyu mukobwa si izina rye mwarimenye? Njye nari ndizi kuko yari chéri Wari uzi? wanjyeho gatoya nyine, twaje kunyanga nyine ngo ndi umukene nyine, ibintu biri aho ngaho, ntabwo nifashije. Mutangiye kuzana ibya kera. Ariko nyine nta kibazo, ndamuzi, yitwa Munyana nyine. Nese mubwira na mushiki wanjye hano ngaha. Njye nitwa Samu nyine, nuko byagenze, nta kindi narenzaho. Yitwa gute umukobwa mwiza? Yitwa Diane. Yitwa Diane. Uyu rero ni mukuru we nyine, uyu ni murumuna w'uyu. Urumva nanjye ni muramu wanjye. Urumva ni umuvandimwe wanjye wa hafi. Wa Sibyo? hafi. Uyu ni madamu wanjye. Ese sa Mwabibonye. utambwiye uwo mukobwa ari uwo igihe wamuzanaga na Munyana? Uyu nguyu se nawe yahoze ari inshuti yanjye nyine. Mwadufashe se mukaduherekeza tukamutwara? None se muragenda mama ataje koko? Mudufashe, sibyo? Mwadufasha, mugerageze mudufashe rwose tumucyure, kuko numva Nacyo simufite nimero ziwe za telefone, turamuvugisha Mbese kuri telefone. Telefone se ubundi uwambaga ntiyayitaye? Uyu nta kintu na kimwe yari afite, ukuntu bamuzanye se? Urumva ukuntu yari ameze. N'inkweto ntazo yari yambaye, ngo aribuka telefone. Mama wanyu turamuvugisha kuri telefone, tuzahura na kubona turamubonye, ntabwo twakongera kumusiga kandi twamubonye. Nta kibazo, nawe amaze iminsi atuzengereza nyine, gushaka mukuru we. Muduherekeze, muduherekeze, muduherekeze. Ariko ntacyo, reka Diane nyine amurebere utwenda aba yambaye, mujyane mu rugo namwe mube Munya, ngwino tugira ujye kwambara. Bamwambitse n'agasadisi. Urabona ko atakize. Ariko yanashizemo hano, ibikomo ntabwo bikimukwira. Kunanuka bwarananutse rwose. Yashizemo. Yewe. Ariko nta kibazo, aho bigeze nyine tuba turi gushima Imana Ni kuko ukuri, Imana ibampera umugisha. Nta kibazo pe, namwe rwose kuko nta kibazo. Noneho zana nshyiremo nimero yanjye noneho. Uyu Munyana wanyu namuzanye. Ewe. Cya. Ibyo byose. Ewe, yambaye neza. Dore aka nako kagaruye bimwe bya kera. Ewe. Imyenda byo nta kibazo nzaza gutirura naje kubasura. Nta kintu na kimwe. Musore shyiramo akanimero kawe. Cyari kuva hehe se kandi yaraje ameze nyine nk'abasore nako yari umusore. Tugende. Tugende bya tubaherekeze tubarenze. Mbona yandikaho sana. Yandikaho sana nta kibazo. Muzagerageze mubwire mama. Turamuvugisha. Nta kibazo. Chérie, umwana yarakize rero anameze neza rwose. N'amezi abiri ndabona ibintu ari uburyohe. Munya, urumva umeze neza? Ndabona ari isaha noneho ntangiye no kwisiga n'akarungo rwose. Umeze ndumva nta kibazo mfite. Noneho tubwire cyakugendekeye bite ubundi iminsi yose ishize umuntu yarakubuze. Urugendo rw'ubuzima bwawe mperuka kumbwira ngo ugiye kuzana imyenda wari wadodesheje ntiwongeye kugaruka mu rugo. Cyakugendekeye bite kugira ngo ugere hariya nyine tubwire muri make. Ndasinze bituvuga. Oyire kurumbwire ndetse turimo turaganira sibyo? Tubwire sha, tubwire umukobwa wanjye. Oya ntabwo nkurakarira. Wowe umbwize ukuri ntumbeshye, dore ndi mukuru wawe sibyo? Ntumbeshye umbwize ukuri nta kintu nkugira rwose. Nyine uribuka muhungu nigeze kuvuga ngo yansabye kugira ngo tuzabane, nyuma nkaza kukubwira ko nasanze ambeshya akora muri akoropa muri toilette. Narabimbwiye. Nyuma nyine naje gukundana n'umubosi we kubera ko nabonaga hano mu rugo usigaye mukunda mushaka kumumpatira kandi igihe sinari nkimukunda ndashakaga gukundana nta mukire wamukoreshaga. Nyine nabiganirije umukobwa w'inshuti yanjye witwa Angela kugira ngo angire inama y'ukuntu nakwikuraho Patrick ariwe Patrick. Mbona wowe n'ibindi babwira ntabwo muri bunyumve. Angela rero yaramfashe aranjyana ambwira ngo hari umuvuzi azi ngo wampe umuti nyine ngo kugira ngo niture Patrick ibyo yankoreye nyine mwikureho nzabona ko nisangira wabo. Yaguhaye umuti wo kumwikuraho se? Yaguhaye umuti wo kumwikuraho byari ukugira ngo umwange se cyangwa byamusobanurira neza? Yaranjyanye nyine arambwira ndamubwira ko utaza kunyemerera kuba mu ruhushya Unise ni umuvuzi bwoko ki uwo muvuzi? Uwo muvuzi yakujyanyeho ni umuvuzi bwoko ki? Ni umupfumu. Yumvira none. Ndimo ndabyumva. Ubwo waratinyutse ujya mu bapfumu uri umukobwa ungana gutyo, natwe ubwacu turenze tugera aha tutarajya mu bapfumu. Uzi ko nabonaga usigaye mumumatira ngo mukunde kandi ntari nkimukunda. Ngaho tubwire ko neza. Unyumvira ariko. Ndumva ntacyo werekana. Yaranjyanye kuri uwo mupfumu. Bampa umuti. Nuko nyine barambwira ngo ukoreshe uko bikwiye ngo nzamucunge ahantu ajya anyura. Ngo nimubona mfate wa muti munyangiza ahantu yagombaga kunyura. Ariko ubona igihe ndumva atari umuti, urumva igihe atari uburozi. Ariko ni munyumvira aho ndumva atari uburozi. Kugira ubwenge buzima ubundi bite byawe, ninde wakuroza ubundi? Ni ukuvuga ngo inama zose najyaga nkugira, mbega nabaye nkucurangira abahetsi, byose wabitesheje agaciro urangije uriyobora. Muganga yarambwiye ngo nimara kuwushyira ahantu uwo musore Patrick nyine ari bunyure, njyewe simpace. Nuko ntiyahagaze nyine, ntiyahagaze mpita mbona hari umuhungu w'umubarumani wakoraga mu kabari Paca yigeze kumusohokanamo, ambonye ampamagaye nikanga ko yambonye ndibagirwa ndenga hahandi nyine bari bambujije. Nuko mbese kuva ku kanya ntabwo nongeye kumenya uko byagenze, nongeye kwibona ndi aho mwasanze. Ariko ibibazo biragwira ni ukuri kw'Imana. Ariko ibintu bifite umuntu ubiri inyuma. Sinakubwiye ngo Angela yigeze kuza hano turaganira, niyo mpamvu mubwira ngo byose nzabimenya. Urumva turaganira arangije ambwira ijambo aravuga ngo umukobwa wanjye ngo yazize ngo kutumvira inama za muganga. Ndamubaza ntese ngo nti muganga bimeze bite? Ancisha hirya no hino, ariko ndabibona ko hari ikintu anyinze. Kumbi yarabiri inyuma. Yarabiri inyuma ibyo byose. Yari ikibazo nyangira. Ubundi abakobwa uteye gute ku buryo umuntu ashobora gushaka kujyana mu barozi mu bintu by'ibirozi ngo ni ukwikura. Ese mko wararebye ubona uwo muhungu wanjye, wararebye ubona ubuzima wari umusanze, mbese ubona utabyihanganira, wabonye utabyanga ni ukurarurwa. Harya ngo wararuwe ngo wasigaye ukundana nande? Njye ndumva chérie, ndumva ibyo tutabyina. Ibyo byose urabona ko mu mezi abiri yakize, kandi uriya muganga wacu yaradufashije ndetse n'amasengesho yacu hari icyo yagiye akora. Ahubwo kaga telefone se twamuguriye kari kujya mu kindi simukadi, noneho oya nta kibazo yakikurira izo telefone gafite mu nkono. Karitsiye nayo nkwiye kuyimukamo kabisa. Ninjya amahirwe nkabona bamembye ukwezi kwa mbere, ahita nshaka indi nzu. Kuko iyi karitsiye sinayiba gusa. Nta kuntu waba uri umuyobozi w'ikigo gikomeye nka kuriya uri ujye gutahana nka ngomba gushaka umukomisiyoneri akanshakira inzu nziza kabisa. Nubwo natuba muri karitsiye kwenda nkashaka ahantu heza, byibuze nk'inzu itarengeje nk'300,000. Nimba mpembwa miliyoni nta mu nzu 300,000 numva nta kibazo kimwe. Ariko iyi ngiyi oya ndangizanye n'uku kwezi nshaka indi nzu nta kibazo ko Naka ngo urashyiramo urashaka nyine Yesu wakushaka simukadi kuko urabona barita sibyo. Noneho ndumva Yesu nati Nyanje wanshutse no kubiganse ntabwo nzongera. Oya twamubare amaherezo yawe n'abo bahungu bose. Oya nabanza mbwira amaherezo yawe n'abo bahungu bose. Ntabwo nzongera kukubaza. Kandi nara twavuye cyagiye tumukura. Nabonye Ngo hari ngo niba ari ngombwa igasamu. Asuye umwana nzamugirire koko. Ubundi ushobora gukunda umwana mu bakene bamuhe nk'hariya. Nzongera ndabasezerana. Jya ukoze Imana ishimwe, aho abakene bose bagiye ugira wajya uhemukira n'ibyo byose. Yego simbiza ko ari umukene kujya atazaba muzima. Ariko ntabwo wakunda umuntu bitewe n'icyo ufite icyo ukurikiye. Ese reka mubaze, uramutse umukunzi ari umukire ubireba, mwagerayo bya bintu bigashira, akajya hasi ko mutabitekereza, urwo rugo waruvamo kandi wararwuzuye. Ndabasezeranya sinzongera. None se ku icy'abakobwa ubundi mureba ku bintu bigaragara gusa, mudashobora no kurenza amaso ngo murebe ibiri ejo hazaza. Uvuge ngo niba umuntu ameze gutya uyu munsi ariko ejo ntabwo ari uko ameze. Intandaro y'ubuhemu rwose. Ibi byose n'ubundi ni imyitwarire yawe yari amaze iminsi amvugisha ntakimubwira ngo anyumve, none kamamagaye yaramamagaga ko karamamagaye. Uramuzi yaramamagaye ndi yari mu kazi amaze iminsi yitwara ngo rwose ngo Imana niyanjira ndamufite ngo ntabwo nzongera. Mumbabarire. Umva ukuntu none nongera ngo yakemuka kugira ngo imbabazi twebwe ntitwazikwiye nk'ababyeyi. Icyo ugomba gukora rero ni iki? Yumva twe twamubwira kuva abonye agatelefone yazahari uburyo yabona bari bagenzi be Anje akadushakira na wa mukobwa wenda watujyanye hano wa undi SP urumva SP na we nareba abakobwa b'inshuti ye yabaragiriye nabi cyangwa se azabatumire abazane hano dusangira agafanta, sibyo? Abasaba imbabazi ndetse kugira ngo amubone n'uwo Anje mubone neza. Ahubwo Anje we baraziranye kuko urumva ni nawe wamurangiye uwo muvuza namujyanayo, kandi yaraje ndanabimubaza umva ko hari abizi. Nanjye ndamukeneye. Anje nyine twariganaga mu ishuri. Umuganga ukora rikaka ariko ntabwo nzongera n'ukuri. Ngaho turakubabariye, genda uruhuke muri iyi minsi udushakira abo bakobwa. Urumva? Wenda muri iyi minsi reka tube ibyumweru bibiri. Mbere kubona ayo kazi tukaza amara kimwe n'igice. Uzaba waragarutse? Mu byumweru nzaragarutse. Ngagendere umukobwa wanjye dukunda. Ntuzongere. Wagenda wugire mu cyumba turatanga. Oya ndamenya ngo kiri kuri telefone aramuka ikoresheje. Nibwo nzamenya ko yakize. Kereka tumujyane kwa muganga cyangwa tukashaka tumutumise. Oya kuvurira muganga ari kumwitaho reka tutegereze uriya twamuhaye. Ahubwo ntacyo. Ntegurira myambaro.